nta kintu na kimwe gikwiriye kuguca intege ugomba gukorera imana utitaye ku buzima urimo utitaye ku mibereho ubayemo uko waba wambaye kose nuko nibyurya nini naho ubaye ugomba kuhihanganira ugakomeza ugahagarara ku muhamagaro wawe Imana ikorera ibintu mu gihe cyayo iyo ntekereje shuriza amasi inyuma nibuka neza ko ubuzima naciyemo buri abakunzi ba Empower One TV turabaramukije kandi turabasuhuje uno musi twagiriwe iteka cyane ryo kwakira umukozi w'Imana yitwa Pastor Samson araza kutubwira amazina yiwe nagomba ndamuhe ikaze kugira ngo aturamutse mwakoze cyane kuza hano kuri Empower One TV Imana ibaha umugisha bega murakomeye turahatumeze neza ego mwashaka kwidondora nk'umuntu atabazi mukidondora kaze nitwa Niyonsaba Samson ndu mushumba w'itorero rya Zion Temple Phoenix Arizona je vuba maze amezi abiri muri Amerika nakoreraga ikarungi mu Rwanda okay none mbega mwashaka kutubwira cyane murubatse Andi umugabo mfite umudamu umwe mfite abana batandatu Wow nene ba muri Phoenix turi kumwe Phoenix Okay nene mwotubwira mu ncamake intaye buzima bwa mwa mukoze cyane mwakijwe ryari bega byari bimeze gute mu ncamake mu magambo magufi nagize umugisha wo kuvukira mu rugo rw'ababyeyi bakijijwe Ba data ari umukozi w'Imana na mama data ntakiriho yarashaje mama arahari navutse sanga ari abakozi b'Imana beza ariko ngiye mu kwinjira mu byagakiza nabigiyemo mfite imyaka 14 nibwo nabyinjiyemo usibye ko nta bundi buzima bwa gipagane nigeze nkora ariko kwinjira mu zo gusenga cyane natangiye mfite imyaka 14 ubundi navukiye Uvira muri Congo ariko za kujya mu byo gukizwa ndi ndahantu hitwa mu bijongo ni muri Uvira ariko mu misozi niho narimba ntangira byo gusenga kugeza je mu Rwanda nkomeza gusenga ivuga butumwa naritangiye mfite imyaka 17 nakoze ivuga butumwa ndikorera mu Rwanda ahantu hatandukanye mu ntara nyinshi ndetse no gukingura amatorero nigeze kuba ahantu bita muri Rukara ni muri Kayonza mu burasirazuba bw'u Rwanda ariko nagiye no mu ntara zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda nkora nivuga butumwa mu bihugu bituranye n'u Rwanda i Burundi muri Tanzania mu Bugande muri Congo ndetse no muri Kenya nubwo buzima nagibayemo bwo gukorera Imana hanyuma ntangira gukorera Imana nari mu buzima butari bwiza nari impunzi mu gihugu cy'u Rwanda mba mu nkambi ya Kiziba ku Kibuye ariho hitwa Ikarongo ngubu bwari ubuzima bugoye cyane ubuzima bubi bw'inzara ubukene bwinshi ariko dukorera Imana muri ubwo buzima kubona imyambaro bitatworoheye kurya nabi bitoroshye ariko Imana idufashiriza muri ubwo buzima dukora umurimo w'Imana aho twajyaga mu ivuga butumwa tudafite na tike tukagenda ibirometero byinshi n'amaguru twigeze kuva aho Ikarongi mu nkambi tugera igikongoro tujya aho bita igikongoro n'amaguru kubw'ubuzima bubi twari dufite ariko tukora ivuga butumwa bitatworoheye ariko Imana iradufasha muri ubwo buzima bw'ivuga butumwa kugeza igihe twakomeje no gusenga Imana Imana iza kutugirira neza dutangira gukora nk'abapasiteri ubuzima burahinduka tubasha kubona uburyo bwo kubaho ko biri kose ubuzima burahinduka nibwo bukimeze nk'uko bwari busanzwe kugeza ubu rero twagiye kuza muri Amerika hari ikintu cyahindutse gifatika ku buzima
tubasha kubona cyo kurya kwambara noneho yamatike kujya kubwiriza atakigoranye cyane mu magambo make n'inkuru. Wow, murakoze cyane. Mwarigeze kutubwira twarumvise ubuhamya bwanyu muvuga yuko inkweto zigeze kubashiriraho mukagenda kuvuga ubutumwa bega muri ivyo bihe votubwira uko muri ico gihe byari byifashe n'ingene byagiye guhinduka. Ego bitewe n'ubwo buzima bubi twari turimo bwo mu nkambi tutabasha ku twabona gifashanyo za HCR zidufasha kubona ibyo kurya ariko nabyo bidahagije bidashobora kuvamo amafaranga yo kugura imyambaro n'inkweto ariko nkuko nabivuze turabavuga butumwa tutari buhagarika ivuga butumwa kubera ubuzima turimo turabikomeza icyo kicyo gihe twari dufite inkweto zitari ziza nari ifite urukweto rutari rwiza rwari rwaracitse ndafite ubushobozi bwo kugura urundi rukweto nkuko nabivuze mu ncamake tujya mu ivugabutumwa igitarama ifite urukweto rumeze nabi ku buryo nabaga mfite isoni z'uko abandi bantu barubona hanyuma tuza gutumirwa n'umuntu kugira ngo tujye gusengera muwe tugezemo dusanga ari ahantu heza afite tapi nziza twasabwaga kwambura inkweto none ngira isoni zo kwambura urwo rukweto kuko rwari guhita rugaragara cyane kuruta uko barubonaga rwambaye niko nibwiraga bishobora kuba atari nabyo tutangira gusenga tujyana mu cyumba cye kugira ngo tujye gusengera kuko yari afitanye ibibazo n'umugabo bari basa n'abatandukanye umugabo ari ukwe umugabo umugore ukwe abana bari ukwabo aratubwira ati muze gusengera mu cyumba cyanjye harimo imbaraga z'umwijima turimo kujya mu cyumba cy'inyura ku kayetajeri kariho inkweto nyinshi z'umugabo we hanyuma birambabaza cyane ntekereza ukuntu umugabo w'umupagani afite inkweto nyinshi wananiranye mu rugo hanyuma njye w'umuvugabutumwa nkaba nabuze urukweto rwo kwambara birambabaza mbaza Imana kubera iki kuko abapagano bagirira neza kuruta kugirira neza abagukorera ndasenga kandi tuva aho mbabaye mbwira Imana ndidababaye ni gute umugabo wananiranye mu rugo umuha ibingana gutya ngiye umaze imyaka ngukorera nkaba ndafite ibyo kwambara ariko nyuma yaho ndatekereza kwashize igihe gitoya ubuzima bubona guhinduka noneho mbasha kubona za nkweto n'imyenda mu buryo butagoye cyane nicyo gihe ubuzima bwahindutse tuvuye muri iryo vugabutumwa n'iryo vugabutumwa twarivuyemo aho hantu twari turi gitarama tubura tike dusubiza i Karongi tubura tike turagenda n'amaguru tugenda ibirometero bitari bike hanyuma Imana iza gukora igitangaza ituzanira izana taxi hiyasi wari uyitwaye atugirira impuhwe aza kudutwara atugeza iyo twajyaga ariko mu buryo bw'igitangaza tutatekerezaga twari twahagurutse tuvaho tugenda n'amaguru ahantu hatari hagufi ariko biza guhinduka kubw'imbaraga z'Imana n'ubuhamya burebure twaza tanga dufite umwanya muremure yego murakoze cyane Imana ibaho umugisha none ni igihe washobora kubwira nk'umuntu ari mu bihe bitoroshe uno mwanya nawe nyine ashobora kuba atankweta afite cyangwa afite ubukene afite inzara ari mu buzima bubi cyane ari mu nkambi hari ahantu mwari muri kandi akabasenga ariko akavuga ati ubuzima mbega n'Imana yampamagaye akumva yo biheba ni igihe mushobora kumubwira muri uno mwanya icyo nabwira abantu bose hari abafite ibyo bibazo ubwo buzima nk'ubwo twari turimo bwa kuba ahantu mu nkambi hari abakizirimo kugeza uno munsi bafite ibibazo byinshi hari n'abandi batari mu nkambi bafite ibindi bibazo z'ubuzima ariko hari n'abafite ibindi bibazo bitari nk'ibyo twari dufite igihe cyose wahamagawe n'Imana ukabuzi ko hari Imana yaguhamagaye kandi ikaba uzi uwo muhamagaro wowe uzi neza ko ufite nta kintu na kimwe gikwiriye kuguca intege ugomba gukorera Imana utitaye ku buzima urimo utitaye ku mibereho ubayemo uko waba wambaye kose nuko nibyo urya nini naho ubaye ugomba kuhihanganira ugakomeza ugahagarara ku muhamagaro wawe Imana ikorera ibintu mu gihe cyayo iyo ntekereje ushubiza amaso inyuma nibuka neza ko ubuzima naciyemo buri mu bintu byagize uruhare mu kugira ngo uyu munsi mbe ndi umukozi w'Imana mwiza byabaye inzira nziza n'ishuri
Imana yancishijemo kugira ngo menye ibyonzo no munsi wa none. Iyo nza kuba mu buzima bwiza hari byinshi uyu munsi ntabanzi. Ariko namenye byinshi bitewe naho Imana yancishije. Nta hantu na hamwe nta buzima na bumwe ucamo Imana itabibuzi. Imana ni itegura inzira ya buri muntu wese. Ushobora kwisanga mu nkambi, ushobora kwisanga mu byazo runaka. Ari inzira yose uciyemo. Imana ibarayiteguye kugira ngo ugire icyo kwigisha. Ahubwo mu gihe cyose uri mu bibazo jya wibaza ese Mana niko ushaka kunyigishiriza muri ibi bibazo niko ushaka kongeraho kuko bya bibazo bigukuramo ukava muri umuntu muzima umeze neza mvuga akantu gato ibigeragezo akenshi twe tubifata nka hivyago ariko siko bimeze akenshi ibigeragezo Imana ivyemera mu rwego rwo kuducura kutugira abantu bazima ba bahamye badahuza gurika mu byo bakora uyu munsi ndahamya ko mpagaze neza mu byagakiza bitewe na nubuzima naciyemo inzira igoye naciyemo yamfashije kuba umuntu muzima ubu ngubu nta kintu cyankanga nta kintu cyampungabanya ngo wenda nabonye amafaranga binkure mu gakiza cyangwa nakinye binkure mu gakiza ubu mpagaze neza ubuzima bwose naba ndimo nuva meze neza nta cyantandukanye nayo nicyo gituma mbwira umuntu wese uri mu bibazo ari utubuzima bubi nkubwo nabayemo ari na nuri mu bindi bigeragezo yisi bamwe ibintu byinshi ndamusaba kugira ngo uhagarare wewe ntukagire ikintu kiguhungabanye igihe kizagera ubivemo kandi nubivamo uzishimira kuba Imana yaragucishije muri iyo nzira kuko izaba yarakucuze kandi ikwishimiye iyi Imana imaze kukugerageza ikabona witwaye neza muri cya kigeragezo ikugirira neza igutera ibyishimo byinshi Murakoze cyane Imani baho umugisha bega ni nakaye kajambo ushaka kubwira abadamu bari kumwe n'abakozi b'Imana baciye bari muri ivyo bihe by'ubukene bavuga ati ari abashaka kuvuga ati je ngiye kumuheba cyangwa ngiye kumureka nikomereza ubuzima bwanje ni yahe impanuro woheza abadamu ah rwose ubwo nabwo n'ubuhamya burebure ndashimira umudamu wanjye yankunze tubana muri ubwo bukene ariko ni ngiye warukenye cyane kumurusha ni ngiye waruzahajwe n'ubukene ariko ankundira muri ubwo buzima arananyihanganira hari gihe twajyaga mu ivuga butumwa ngasiga ngurishije ibiryo bya twagombaga kurya twabuga twahawe na HCR nkabigurisha kandi ubwabyo byari bike bidafite ubushobozi bwo kudutunga ngo kwezi kurangire ariko umudamu aranyihanganira akagiye mubwira ngo tugiye kujya hanga kende itike tugafata amadeni amadeni azishyurwa n'ibiryo bya HCR ariko abasha aranyihanganira muri ubwo buzima tubana mu buzima bugoye arihangana kugeza igihe ubuzima buhindukiye kugeza turuje hano muri Leta Zunze za Amerika tutagiranye ikibazo namba nicyo gituma dusaba umumama wese umudamu wese ufite umugabo ufite umuhamagara agomba kumworohereza kuko ni umugisha Imana iba yarabahaye kimwe nuko n'umudamu ashobora guhamagarwa umugabo agomba kumwumva akabyakira akamukunda ubuzima baba barimo bwari bwo bwose akumva ko agomba kumushyigikira mu bushobozi bukeya baba bafite kugira ngo bakomeze bakorera Imana ibyo biha umugisha urugo uyu murimo w'Imana dukora ubundi uba umugisha umugisha muri ubu buzima ndetse n'ubuzaza iyo mubasha gukorera Imana mu rugo ni ukuvuga ngo mwa murimo guteganyiriza abana banyu mwa murimo kuzigamira abana banyu ibizabatunga ubundi muri ubu buzima tubika amafaranga kugira ngo azafashe abana bacu yego ni byiza ariko cyane cyane tujye tumenya ko iyo dukorera Imana abana bacu tuba turimo kubabikira ibizabatunga abuzukuru n'abuzukuruza Bibiliya iravuga ngo ndi Imana ngo ngirira neza babarira abankunda ngo nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bwa abuzukuruza babo bibihe ibihumbi mbagirira neza mbagirira imbabazi abankunda iyo mwihanganye mugakorera Imana mu buzima bwa rwo buzima murimo mwamuzi kwizo imbabazi z'Imana zizagera no kubuzukuruza abantu bibihe ibihumbi kuko mwakoreye Imana icyo gituma uhamagawe wese mugenzi we akwiriye kujya mushyigikira kuko ni umugisha w'umuryango wose muri rusange murakoze amen murakoze cyane reka tubareke
mukomeze gahunda twabatunguye ariko nyene uko amatwiteguye murakoze cyane Imana ibahe umugisha sinzi ko wasezera abakunzi ba Empower One TV tukaza gufata umwanya ukwiye wo kubaramutsa mukagaruka mukaduha ubuhamya bukwiye neza Imana ibahe umugisha inshuti za Empower One TV tubifurije umugisha kandi tuzakomeza iki kiganiro ubutaha tuzaganira byinshi birenze kuri ibi dushimira nawe munyamakuru waduhaye akanya Imana iguhe umugisha mwinshi turagukunda cyane natwe Imana iwahe umugisha mwatubereye umugisha mwinshi cyane tuzomukurikira mu nyuma murakoze Imana ibahezagire murakoze Imana iguhe umugisha asante sana.